T'aimerais que je te dise que je t'aimerais toute ma vie. T'aimerais que je te promette toutes mes nuits jusqu'à l'infini. T'aimerais que je te suive à jamais sans faire de bruit. Et que je comprenne tout ceci sans que tu le dises. Et je ne pourrais te dire ce que je ne sais pas. Et je ne pourrais te donner ce que je n'ai pas. ahangaha ntibake ndabizi ni ibintu cyane T'aimerais que je te dise que je t'aimerais tout. Mutabazi Trésor maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe utazwi wa Serwine mbere umugore bazabana uko babyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko y'Igihugu y'u Rwanda biteganya. wowe Mutabazi Trésor mbera umugabo bazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije Colors and promises. How to be brave? How can I love? Jewe rangwa Ramon cyangwa mire murenge wa Muye maze kumva amasezerano ya Mutabazi Trésor ari taruke ni wase bagiranye imbere yanjye mu rwa benshi nshingiye kandi kubasha mabwa n'amategeko yemeje kuvuga Mutabazi Trésor ari taruke ni wase bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. I will be brave. I will not let anything take away. Standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Oh, na, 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 na. Oh, I love you, baby. Yeah, yeah, yeah.
wako na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi ya hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutabeza ikirabo cy'uruganiriro cyo kwa Buhiga. Turagira ngo mbere yuko dutangira igitaramo n'ibiganiro bisigasiye umuco, ibiganiro bibereye umuryango, mu ishimwe ryawe muri kano kanya k'icamunsi duhuriye hano twebwe twese duhujwe n'ibirori by'abana bacu waduhaye. Mbere ya byose turashima kuko waduhaye tukabarira mu buryo bw'umubiri ndetse tukabarira no mu buryo bwo mu mwuka. Inshuti n'abavandimwe bose tukaba twateranijwe hano no kugira ngo twizihize ibirori byabo. Ushimwe uhimbazwe kandi ibi birori Mwami tubishyize mu kuboko kwawe kugira ngo birori dutangiye ku munsi wa none kugeza umunsi tuzabisoza bizagende neza kuko bikwiriye. Icyo dusaba twebwe nk'inshuti n'abavandimwe hamwe n'ababyeyi twebwe twese nuko twifurije ifuhe ryiza ku bana bacu waduhaye. Mwami turasaba kugira ngo bazatunge batunganirwe kandi ibirori byabo bizarushijeho cyane kugenda neza, imibanire yabo izarushijeho cyane kubanashwa nawe. Ni mu izina ryawe tubisenze, amen. Icyo nza kubasaba ni ukuntiza ibyishimo, impundu, amashyi, bityo nawe akabona ko twamwishimiye. Kandi sinzi ikimugenza ariko ndaje tuganire, ariko ndagira ngo tujyane wa muco wacu turanga kwa Buhiga ariwo dukomezanye. Murabinyemereye? Ni mubimpamirisha amaboko. Murakoze cyane. Ndagira ngo iwanyu naho sinzi akakazuba n'ibakari. Nimugoroba twabonye ibijojoba ariko naho rirahari. Yego. Ariko ndibwira ko imvura iri bugwe igihe cyayo. Iyo ugeze ahangaha ndibwira ko uzanye imigisha myinshi. Kureba ibicu bitutumba mu mwanya biraduha ibitonyanga. Yego. Murakoze cyane. Ndagira ngo umenyeshe ko mpagurukijwe no kukwakira mu rugo rwa Buhiga. Hano ni kwa Buhiga, mu kirambi cyo kwa Buhiga. Hano yakunda kwakirira abashitsi mu ruganiriro rwiwe n'abashitsi, kandi nawe ngira ngo urabizi ko atari wo bwa mbere uza hano umusanga hano mukaganira. Ariko byari byiza ko duhaguruka twese tugahoberana, bene bavandimwe, abaturanyi, inshuti za Buhiga zikabahobera mwese. Ariko kuko wenda byaza gutwara umwanya, ndagira ngo nze kugusaba wenyine uhaguruke duhoberane, maze se naho hobeye bene rugorora bose. Naje uhaguruka nk'uwashaje cyane. Asagira ngo senguze ashaje. Ni igihe se? Ni igihe. Umuratambuka aho ntabwo ari amazi yo. Nagize ngo ni inyanja itukura se? Nabonye ibyana n'umutuku. Humura. Muraho rwose? Muraho neza. Namahoro. Namahoro. Zigihari. Mberuka hano ngira ngo n'umwaka ushize. Umwaka ushize uracyavuka. Rero nagira ngo mbwire ko kwiyegereje muri uyu muryango. Murakoze cyane. Kwiyegereje nabo mwagendanye kandi mugubwe neza. Mugubwe neza kandi ntiyagire icyo wishisha, ntube nka wa muntu ari umugabo ngo wigeze gukandagira undi, ubu bakandagiye ngo aravugira ngo aramubwira ati nyakumbwira kuko yaramurusha amapete cyane. Baramubwira ngo ikirenge cyawe cyagiye hejuru y'icyanjye. Wewe ntiyagire gukandagira ubutake n'inyana ziti, urabizi ko kwa Buhiga imitako ikunda gutambatamba aha, ntihagire n'inyana gukandagira uvuge ubutake. Nuvuna n'umuheha wakongera ubundi. Ndavuza akarura ahubwo. Nta kibazo kabisa. Rero umushyitsi muhire, nagira rero ngo mbereke ko twakwishimiye
tukimenya ko uzatugenderera twaraguhishiye nk'uko dusanzwe dukora kugira ngo rwe uruhisho twaguhishiye. Murakoze cyane. Ubumwe nubwo bituritse ariko nta kibazo, ntabwo bisembuye. Ni bizima. Ni bizima. kugira ngo iwanyu Uganda naho zarahageze. Ni iwacu natwe turenga. Iyi ni imiko yengerwa hano kwa Buhiga, kandi ndabizi ko kwa Rugorora naho ni mwe mwatwigishije rwose, ariko igihe mwarimu yigisha umunyeshuri akamurusha, ariko ndizera ko namwe mumaze gufatisha. Murakoze cyane. Ubuzima bwawe buracu twese. Bimeze gute? Kararyoshye. Songera usome akazuba kanguye. Umwana naguherekeza aburagamo bimwongera mugacanira. Uze kubyara kakandi ariko kararyoshye. Ntabwo basembe yari kuhumura. Rero muvandimwe kandi inshuti yanjye Rugorora, yego nari nkuko nari mbitangije ugubwe neza muri uyu muryango wa Buhiga. Nta bindi birori dufite, twari dutegereje wewe, twari dutegereje wenyine. Asante. Nta wundi muntu waduteguje ko aje kudusura mu buryo nta kintu cyamutega. We musome witse umusa, ndetse nasabaga n'abaziritse bo kwa Buhiga ko bazimanira mu magendanye bose, ndetse n'ababene Buhiga bose bakaboneraho umugisha, twese tugasangira. Ariko numara gusumusa kuko dusanze abantu iyo duhuye gutya dufite abavandimwe turi benshi, ntabwo tuzatubona ibyo tuganira. Tukunda kugira amasije kuganira, tukagira ibiganiro, kandi tukabakemura n'ibibazo byinshi. Nawe si ufite igitekerezo cyaba ikijyanye n'imibereho, cyaba ikijyanye n'ubukungu, cyaba ikijyanye n'iterambere, nawe ntuhejwe. Kandi ndabizi ko nawe iyo wagenze uzugira igitekerezo. Ndabifite byinshi. Abakuru bacu umugani ngo ijisho ntirize ukanwa ruba ryagiye kureba. Urebe nawe ahasigaye nibasuzumanire kandi ubugwe neza usabwe. Only you, only you, only you. No. Oh. Cool. And I can do kiruta. Mpaye umuryango wawe nagushimira ibyicaro byiza wangeneye n'abo twagendanye bene Rugorora bose. Ndagushimira kwizimano uzimaniye y'ubwanjye ndetse na bene Rugorora bose. Wakoze kugira ngo usabe abo twagendanye mufashe dushimire Buhiga. Iryo ni ishimwe ryawe, bashimwe aho yavuye muzingo ngo abishobore, ariko ko twari dushoboye nuko. Maze rero wafura we urakabyare. Urakabyare byare ntaze, nikabyare y'ibyishimo, nikabyare amahoro, nikabyare y'urukundo, nikabyare y'umuvukano. Umuvukano wa Buhiga na Rugorora, umuvukano wa kera dukomora ku basokuruza, dukomora kuri Buhiga bikuru no kuri Rugorora
mukuru. Buryo uyu munsi twebwe tumanukamo tukanabuzamukamo bitworoheye, nta mitego nta n'ibindi bizira, kubera ko baduharuriye umuhanda muzima, umuhanda wo kuvukana. Dore ko mutuye hano, natwe dutuye Muhanga, ariko turi abavandimwe, turi inshuti, turi imiryango ikagabirana inka ndetse igahana n'abageni. Muri iyi minsi rero Imana yaraduhiriye, yaduhaye abana, duha abana abahungu n'abakobwa, kandi ayo mahirwe ndazi ko ni wawe yagezeyo. Hanyuma muri abo bana ntibakurira rimwe kuko bataba bavukiye rimwe. Umukuru muri bo rero ageze igihe cyo gushaka aratubwira ati daye nimubabye mwabyaye, ariko ndabona muza kuba umugabo, ndagira ngo mushingire mungire umugabo munyubakire. Nuko bamaze kubitubwira turishima, turavuga tuvuze neza, niko byari binakwiriye. Anatubwira ko yashimye umugeni kandi yabonye umugeni wawe. Turavuga tuti bibaye byiza, bibaye bizima kwa Buhiga. Niyo tuvana abageni, niyo tuvana inka nziza, niyo tuvana imfizi, aho ngaho abandi bakuru bawe bubatse bavanye abageni kwa Buhiga. Maze kubitubwira ufata umugabo tumwohereza iwawe, turamubwira tutujye kwa Buhiga usaba irembo, ubabwire amakuru, ubabwire ko dukeneye gushingira umwana, kandi umukazana nta handi twamuvana kwa Buhiga. Ageze iwawe uramwakira, uramwemerera, uramwugururira, kugira amakuru yari amugenzaga, hanyuma uza kumuha igisubizo cyiza, agaruka iwacu yishimye kuko ari wanamuzimaniye, wanamucumbikiye. Nuko kabyari kaboneke, turavuga tuti nubwo twasabye irembo, kandi irembo twasabye rikaba ari irembo ry'umugeni, nanone iryo rembo ry'umugeni rinyuramo inyambo, kugira ngo ifate rya rembo rikomeze. Tuzana gajuni yayo, tuza gufata rya rembo turayigushikiriza, turakubwira uti n'inka ni iyawe, n'ifata rembo n'ibyaro uzayikame kandi wiragire hamwe n'izindi. Nuko kabyari kaboneke, nubwo twari dufashe irembo, turavuga urugendo ruratangiye, kandi ubwo rutangiye ibyiza ni uko dukomeza tukageza igihe tuzabona uyu mugeni twaje gusaba. Tuza gusaba isezerano yuko tuzaza iwawe, tukaza gusabira umugeni mu kirambi imbere ya ba nyirakuru na ba sekuru, ndetse tukagukwera ukadukosha nk'uko bisanzwe. Umugeni asabwa n'inyambo duha uyu munsi, kuko wanabitubwiye uti niwe naniteguye. Rwose turagushimira umunsi mwiza waduhaye, kandi tukaba twawujemo tugasanga twiteguye. Uyu munsi rero nahoraga nza njyenyine, nazanye na bene Rugorora kugira ngo dusabe umugeni kandi umuduhe, tunagukwere unadukoshe. Nyegera hano maze tugane kwa Buhiga. Ijambo rya nyuma ndarivuga ngeze hariya hafi ye. Ndabizi ko ufite abageni benshi kandi beza pe. Abageni bawe ni beza, muri abo beza sinasaba bose, ndasaba umwe, kandi uwo nsaba nubatse Hermine. Iyi nzoga niko navuze ngo umugeni asabwa n'inzoga y'agakobwa inyambo.
iyi niyo gusaba umugeni. Umugeni uvuze mu mazina kandi umwana wanjye asabira yitwa Tresor, uwo ni we mukwe wawe. Wamfura we, uyu munsi nkaba naje muki wawe, umbyare udere nguze umpeke. Kera bajyaga bavuga, hakaririmba abana bajyaga baririmba ngo umpeke kubona kuko umugongo ni kure cyane. Aho umpekera hose ndajyamo kandi ngwirwe, nta nubwo amaguru nasohora, nujisha ndajishika. Urakabyare uragahora n'abageni ungabire, maze mbona umukazana nongere mvuke mu rugo iwawe. Urakabyare. Amakimeshi niyo bika urakabyare by'izima ko uteruye tutuye hano mu majyepfo, mu ntara y'amajyepfo, namwe mugatuba hano mu rwa Kigali, tuvukana tubindi imwe ndetse turi bene nyirakivurwa kivurwa icyasi kimwe, dusangira kabisi ndetse tugasangira n'agahiye ariko gadasembuye. Uti bukeye kuko Imana yagiye duha imigisha nk'iyo yahaye Babuhiga, uti duha abana b'abakobwa n'abahungu, uti tugenda tubagenzereza tubashingira, ariko uyu munsi agezweho umuhungu. Turi umuhungu mukuru mu bandi, ariko ntakuze cyane, ariko nuko ari we mukuru ku bandi. Rero atugezaho icyifuzo cy'uko ashaka ko tumugenzereza nk'uko twagenjeje bakuru be cyangwa bashiki be, ziratubwira ngo tumwubakire nuko kabyari kaboneke. Natwe turabyishimira kuko icyo cyifuzo buri mubyeyi wese wabyaye akarera agakuza ahora ategereje iryo jambo kuko aribwirwa. Uti turishima kandi turaseka. Tamaze kutubwira rero tugerageza kubunza gutekereza hirya no hino aho twakura abageni, gutekereza mu nshuti za data ndetse na sogokuru. Ariko mu mwanya udatinze aza kubitubwira tugira ati nubwo nababwiye cya gitekerezo cyangwa cya cyifuzo cyanjye, ariko hari icyo nagezeho. Uti narangije kubenguka umukobwa wa Kabuhiga, umukobwa witwa Hermine Uwase. Sinagira ngo muzaje kumusabira kuko twarangije kuganira, baraganiriye turumvikana duhuza urugwiro, mbona n'imico yacu irahuye. Ndetse maze kubimubwira ibyo kumusaba urukundo, arambwira ngo arabyumvishe kandi arabyemeye. Atariko kwa Buhiga abakobwa ntabwo bikosha. Ati none arambwira ngo ubwire so azaje kubona na data, azavugane nibumvikana ubwo bizacamo, kandi nibatumvikana ubwo nzajya ahandi. Uti rero icyo gitekerezo cyangwa icyo kiganiro cy'abana nicyo twagendeyeho. Uti turavuga ngo tugomba no kucyubahiriza kuko umuntu wese agomba kubahiriza icyifuzo cya mugenzi we. Uti nibwo twafataga wa mugabo mwabonaga turamwohereza iwawe, araza aza kuguruza, aza kugusaba irembo. Ageza iwawe akubwira kure aha, kugira ko twagize icyo cyifuzo cyo gushingira umwana. Tubona ari wowe inshuti iri ku isonga kwa Buhiga, tubona wowe dusanzwe dushingirana, tugusaba abageni, tugusaba inka nziza, tugusaba n'imfizi nziza. Ati none uduha umugeni, kandi turabizi ko dufite abageni benshi. Umubwira ko icyifuzo cyiwe cyumvikanye kandi gishubije neza. Aragaruka kandi yatinze yabitubwiye. Turongera turavuga ngo iryo jambo ryiza tugomba kurikurikiza inka. Ubwo twashoreraga inka y'igaju turayikuzanira, tuyigejeje iwawe turakubwira ngo iyi nka ni inka y'imfatarembo, ni inka isaba umugeni, ariko kandi ni inka umuntu adashobora gusonzana. Wayicisha urubanza, usibye kuko tuzi kutakunda kugira imanza ntiwonesha,
ndetse dukunda gukora ibibazo byinshi ariko mugihe wagira ibibazo nk'ibi cyangwa se urubaza nguru rukuzinduye uti rwose waruyicisha nuko kabyari kaboneke uti inka yakira arayicanira ndetse tumuhana akabindi kizoga ko kuyishitsa inka yakira ayishyira mu zindi iravumera ndizatinze bohereje undi mugabo turamubwira tuti genda uje gusaba isezerano ryo gukiranuka mu yandi magambo isezerano ryo gukoshanya umugabo yaraje agusaba iryo sezerano utumuha uyu munsi rero twaje tubukereye twese bene Rugorora abavyeyi n'abana babo natwe abagabo twaje dukurikiye rya sezerano waduhaye twaje gusaba umugeni twaje mu twicare mu kirambi twese nubwo twari dukunze kubonana twembi ariko noneho n'abandi bose babimenye akaba mugani wa ya ndirimbo ngo bose babireba uti tuze twese tubivuge abantu bose babireba none rero data Rugorora yaduhaye inzoga yo gusaba umugeni tuyakire uyitunywere nk'inka widushimire udutambire udusekere udutambire ikirango cy'ururimi uti hasigaye uraramutse Rugorora urakabyare ngira ngo ijambo ryawe ryari riteye sinzi nimba hari icyo nasise nuko gusa nyine amagambo y'umushonje akunda kuba nka menshi hari igihe umuntu yibagirwamo ese wenda umuntu yazanye nka kasete akayafata ariko ni nkayo nagiye mfata y'ingenzi aba ariyo mfata kandi nakubwira ibintu byagiye bihinduka imico yarahindutse sinzi niba amahanga abantu bagiye banagenda ariko mu busanzwe ijambo ryawe twaryakiriye ubusawe bwawe twabwakiriye nuko ushimire rwose ndatumvisha impundu kugira ngo nta hantu hataba ruswa hari ruswa y'amagambo akaba n'iy'amafaranga akaba n'ibindi n'abashimye ababyeyi babwije impundu n'amashyi nayumvise ariko ngira ngo babivugije ntarahise ijambo nari nteruye narivuze ko ubusabe bwawe twabwakiriye twabwumvise twabwakiriye kandi mu by'ukuri ngira ngo dusubiye mu mico yacu ya kera umuntu iyo yazaga gusaba umugeni wasabaga umugeni warangiza ugataha ahubwira bati ubusabe bwawe turabwakiriye turakumvise none rero tuzagusubiza kandi ikintu gitangaje nuko babusubizaga batagira n'itumanaho ariko ubutumwa bukagenda bukagera kuri nyirabwo bakambwira bati twarakwemeye cyangwa se twaraguhakaniye ariko bukamugeraho noneho icyo ngiye nakubwira nakwizeza nuko ubu dufite itumanaho ngira ngo urarizi nubwo ubu utangiye gukura ariko abahungu baba barabizi hari telefone zivuga zigendanwa hari ukwandikirana za WhatsApp hari za Twitter hari za internet n'ibindi rero naje nakubwira nti ubusabe bwawe twabakiriye kandi ziriya mbundu ntabwo twaziseshera agaciro aho zikiza kuva mu bitekerezo by'abasaza ariko nakubwira ngo ntabwo tuzakuzitesha agaciro niba bashaka ko bakomeze bazivuze hari umugabo umwe wacu igeze kurwara n'umusaza ararwara asa n'ubuhereye arangije mu wundi mwanya arahembuka umwanya yaramaze guhera abantu bakomeza kurira bakazana bararira arangije n'abakobwa biwe noneho ahembutse
asanga abantu kubarije ariko mubona arahembutse barashikika none arababwira ati nanone mukomeze murire nta wamenye ko turagukurikira ati rega mukomeze murire ntabwo ndakira neza nubwo mbembutse none nanje nakubwira nti amukomeze mubuze impundu ntawe uzi kiza kuva mu bitekerezo by'abasaza hano n'aya mashi ahubwo tuyatesha agaciro nabo mwayakomye bumva kandi mwazibuze bumva rero ubusabe bwawe turabwumvise tugiye kukwiga tuzagusubiza nyuma y'icumweru nyuma y'ukwezi ariko inzira tugusubirizamo ni nyinshi hasigaye urakabyara banje ahisamo ijambo ngo mu inteko yateranye kandi yafashe aricyo yapfunditse ubwo ntiyamenye ibanga bize neza rwose yego nagira ngo mbubwire byavuye mu nteko inteko twicaye turaganira cyangwa se twaricaye turaganira dusanga hari ibintu bituzuye tugomba kubanza kuzuza ijambo rya mbere twasanze umwana akiri muto cyakora dufite abandi bakobwa bakuze ariko umukobwa mwifuza twasanze akiri muto kandi aracyari n'umunyeshuri sinzi iwanyu nimba byarahindutse wenda minisiteri y'uburezi abatari imwe na hano ariko twasanze rwose umwana tutamushingira kino gihe icya kabiri twabyizeho turavuga ngo tureba intara ukuntu intara wagenze tureba imijyi watandukanye wagiye usimbuka kuva Muhanga za Kamonyi turibaza tese aha hantu yagiye asimbuka n'iyi mihana akaza hano kwa Buhiga impamvu zifatika yatwereka nizihe gira ngo rugoro barimo kungurikira n'uwo bakurangaza ndagukurikira rwose bavuga ngo uraza kutubwira impamvu zifatika cyane zatuma isimbuka imijyi yose kuva Muhanga ukageza muri Kigali atari ukuvuga gusa ngo umwana yaravuze nazo uraza kubitubwira reka mbendeke izo ngizo ariko haracaza n'ibindi inteko itararangira nuko umwana yahisamo ijambo ariko mu by'ukuri ndizera ko ibyo bintu ugomba kubanza kubitubwiraho urakoze cyane urakoze wamfura we kwa Buhiga tunashimira ibisubizo bivuyemo turumva nta kibazo gikomeye kirimo twebwe kwa Rugorora twaje gusaba umugeni ntabwo twaje kumujyana ni koko umwana ni mutoya kandi kuko wari ubivuze arakiga uyu munsi ni umunsi wo gusaba ntabwo ari umunsi wo kuduhekera icya kabiri ni uko dukunda abize basaba uwase uyu munsi akomeza amashuri uzamutuzanire yarangije amashuri dukunda biga kandi bakwije n'imyaka cya gatatu impamvu yatumye tuzi iwanyu wa Buhiga tukanyura efiyo wagiye uvuga Kamonyi na Nyarugenge impamvu ya mbere ni urukundo nuko twabakunze kandi hejuru y'urukundo ngira ngo nta kindi kirusumba
icya kabiri nuko kwa Buhiga dusanzwe twavana abageni, kandi abageni twavanyeyo baraduhira, barabyara, bafite abana babo, bafite abuzukuru. Umuryango nk'uwo wavanyemo umugeni akabyara akakungura, wawunganya iki? Icya gatatu ni irage ryiza ry'abasogokuru, ry'aba data n'abasogokuru. Batubwiye ngo nimwakenera umugeni, narabishibaniye, kandi ku isonga hari Buhiga. Urumva rero ntitwatatira irage ry'ababyeyi bacu. Izo mpamvu n'indi ya kane ya nyuma, yuko tuzi ko kwa Buhiga haba abakobwa bize baminuje. Izo mpamvu enye nizo zatumye tukugana wamfura we, tugabire uduha umugeni. Urakabyare byagije bikatongeraho n'akandi kama gatoya gihagaze gira ugasubiza. ahagaze ubu abantu bari mu iterambere bakuze, dusanga abantu baza bavunika cyane cyane mu gitsina gore cyacu, baza gushaka amazi ugasanga bagiye mu myonga. Ariko amajyambere yaziye, abantu basigaye bayazana no mu maso. Akabazo kandi kwari kubaza ngo ese kwa Rugorora muvoma hafi cyangwa muvoma kure? Urakoze cyane. Iwacu imiyoboro y'amazi iba mu nzu indani, nta uvunika no gufungura amazi akaza kandi menshi y'urubogobogo. Ndetse hari n'abakobwa bawe bari hano banaguha n'amakuru. Nako nashaka nagira ngo maze ndise muvoma hafi cyangwa muvoma kure? Twebwe tuvomera mu nzu hafi cyane. Ndumva Buhiga yumvise hafi bakutanga umugeni, umenye ko mu muhezo umuntu uvoma hafi atavoma kure. Urakoze. Ngira ngo ibibazo wakwicarira ruguru. Urakoze cyane. Arakoze cyane. Ngira ngo bagiye tumubaza ibibazo, reka twumvikane. Bagiye tumubaza ibibazo byoroshye cyane, ariko ngira ngo ikibazo cya nyuma birasa naho cyamunaniye cyangwa ntiyacumbise neza. Ngira ngo kera tukiri abana cyangwa se n'ubu ngubu niko bikivugwa, umuntu uvoma hafi ngira ngo abazwi kunda ateye. Sinzi wenda cekinya mu Rwanda ariko iragera kwa Rugorora, ariko bambwiraga amazi ngira ngo ninka ko nyine wagomba kuzumva nawe nk'umuntu mukuru w'umusaza kuvuga ngo gutanga umugeni umuntu uvoma hafi biba bikomeye. Tuba twumva nyine ukuntu muzadufatira umwana. Ntibikabe urumva izo bintu niba zoroshe. Nagira rero ngo kubera izo bisubizo barakijijwe ntituvoma hafi, tubanze tuguhe ijambo, wenda ubanze usubize neza ko utari wumvise neza. Reka nguhe umunota umwe gusa uhaguruke use n'udusubije kugira ngo tubone gukomerezaho, kuko abakuru bazacu umugani ngo akica ubukwe ngo niki ngo nakaburaganya. Natwe rero akica ubukwe kikaza kaba kanini gashobora kuba ari gato. Nagira ngo akanya cyangwa ubaza abo basaza mwicaranye bagufashe usubiza ku kantu hanyuma tubone gukomeza. Urakoze cyane.
mbere hajemo amazi andi amazi nayo mpamvu navugaga kuko yabanje no kuvuga ngo mu kabande yari yaguteze nyine mu kabande ni mu masoko sinamenye ko yanteze sinanabyiteguraga kuko mperuka nta mitego iba hano ariko ndagushimira wapfura we kubera ko usobanuriye yego ari ukuvoma kure ni ukutinda gatinda mu bitekerezo nanone bya bitekerezo byaza kugaruka rimwe na rimwe bikagaruka ari bibi cyangwa se byiza. Iyo uvomye hafi nabwo ni wa muntu utekerereza hafi akarakara agakora ibidakwiriye agahubuka ibyo bintu byombi kwa Rugorora izina ni wo muntu umva ko ari Rugorora ibyo bintu twarakijijwe ntiduhubuka ntiturakara ntidutongana nta n'inzika tugwa neza n'abana n'abakazana barishira bakizana turabatetesha tukabafata nk'abana iwacu. Ibyakure nabyo dutekereza cyane kandi iyo dutekereje niyo ibitekerezo bigiye bikagaruka bigarura ibyiza bigarura amahoro bigarura urukundo bigarura ubugwaneza bigarura ibyiza byose ngira ngo nuko yego ariko sinzi ntabwo ushoje neza usabye ko bikosoye usabye sinzi ntabwo usoza nyine twumve neza. uvuze ko mbere nari nasubije icy'amazi icya kabiri isobanuye neza ibyo wasabye asigaye ni wowe mubyeyi yewe nabaye umunyeshuri kandi urumva nyine uwatezwe ndagenda ntegura tumwe utundi tukantega ariko irekere yicarire ungosore wa mubyeyi we wamfura we ndemera gukosora reka mbaze inteko rero wowe yicarire reka twongere tuganire n'inteko nagira ngo bavandimwe bene Ruhiga twongere tujye inama mwumvishe ibiganiro twari mwumvishe n'ibyo twamubajije mwumvishe nuko bari abantu bakunda kuvoma hafi ariko ubasigaye bavoma kure none nagira ngo mbabaze murumva twamuha umugeni murumva twagendera kuri iryo jambo ryo kuvoma hafi tukaba duhagaritse tukazabyiga neza ibindi byo zagenze neza ariko nabiri yaje kubikosora aravuga ati twarakijijwe ati nta kibazo tugira n'abantu none nagira ngo mbabaze ese tumuzwira asaba imbabazi ese tuzimuhe reka mbe niko Rugorora ariko risobanuye neza yavuze ati ndi umunyeshuri nawe uri mwarimu rwose hari udutego numvise ari utwo nateguye utundi ntateguye neza urumva kuri rwose hari amanota Rugorora afite mu mitego yahuye nayo iyo umuntu abuze utunota dukeya deliberation ibaho none rero Rugorora afite amanota yo kuba yakwemerwa icyo asaba ni 8 nabaza 8 je barakoze cyane reka noneho twumve tubaze ba nyina wabo tubaze bana ba nyirasenge ariko kuri icyo ngicyo Rugorora ngo wageze amanota 8 wakibabariwe nta kibazo murakoze cyane za mbundu zishatse zogaruka nta kibazo reka rero tubaze ba nyina wabo
bakuru we nimba uwo mugeni twamutanga ninde Oze Nyirasenge mwakoze kuduha ijambo umugeni uri musabwa no kwa Rugorora nahari arakuze ntabwo ndarangiza ijambo arahari arakuze akwiriye gutangwa ariko n'amashuri yararangije ariko igisigaye nuko umusangwa mukuru yavuze ko bazamutanga nyuma y'ukwezi ibyo nabyo nibyo twaba dutegereje murakoze kwezi baza kwihanganira aho ufite irindi katwumve basaza nabo umugeni Rugorora yasabye Nyirasenge avuze ko akuze arangije amashuri kandi ahari n'ukwezi kurana namwe muvuze igihe muzitegura cyose mukavuga ngo muramara ukwezi muteguye cyane muvuze ngo mwiteguye mwihinga rimwe tuzamutanga arakoze cyane kugira ngo Rugorora bya bindi wavuze nibyo wavuze ko hano hari abakobwa bawe benshi nawe bakaba abakobwa bacu benshi ariko noneho si abakobwa gusa ngira ngo wari worohereje n'abandi bantu turi kumwe hano tutazi neza ukuntu uzagenda abantu bose ko bakuvugira neza urukundo rwasabye bose yego ndagira ngo nkubwire ngo mu izina ry'uyu muryango ry'iyi nteko yose yicaye aha mu izina ry'abana bawiga mu izina ry'abaturanyi abavandimwe n'inshuti umugeni wasabye uramwemerewe urakoze cyane urakoze impundu nyinshi za mpundu muzongere ndumva ari izo gusa muri yo amashyi rwose amashyi mushimire abatanga mpundu izo mpundu ni izawe mubyeyi murakoze cyane ku mpundu n'amashyi nagira ngo nkubwire ngo kukwemerera umugeni ni kimwe yego ariko ibiherekeza umugeni imigenzo y'umugeni yo gutwara umugeni nayo ni yindi ntabwo twemereye ibindi bikurikira ngira ngo urabizi uri mukuru hasigaye umuhungu wanje murakomeza muganire arakubwira niba mutabyumva neza Kinyarwanda arakubwira gusobanurira ibikenewe urakoze cyane arakoze byose nabajijwe aha byaganishaga kugabirwa byaganishaga kunyemerera umugeni byaganishaga kunyemera kuvuka aha nkaba mushimiye rero mushimiye ko ngabiye umugeni inzoga niyo kugushimira niyo gukora ubwatsi wakoze uragahora n'abageni uragahora ugaba maze ibindi bikurikiraho n'ibyawe niba ufite itegeko nagira ngo izi nzoga z'abanyinshi hano nagira ngo dusange rimwe nta musi w'ishiberi wumve n'uruganda rw'iwanyu
furawe zose ndaramenye rega natwe turasa ku buzima bwacu twese reka bisabe ko twasangira twicaye murakoze cyane nawe ukabunzi waretse nkagukosha ngiye nkeneye mugeni ibyo untegeka ndabyemera nibyo urashaka ko ngukosha cyangwa urashaka ko kungwera rega ubundi no mu muco burya umuntu arakwa nkuhinduye kera umuntu arakwa reka urakwa warangiza gukora bakagukosha yego ubwo rero tubikoze tubihinduranyije byaba bitari byo tunyuze inyuma y'umuco nakumvisha urashaka kungwera nuko maze nawe ukosha nawe ngwera nta kibazo ariko nyine ukwe kwa kundi waza gupokera tuzaniza rugorora ubu ngubu na rugorora wa kera ngo batandukane aya ntajya ahinduka yego iwawe hari gaju iyayo uyu munsi rero nazanye izindi nka 9 zose zikaba 11 yego uwo ni 8 nageneye umwana asigaye niwe mukuru uzitegeke uko ubikora kandi ndabizi itegeko ryawe ni ryiza cyane ni ryiza ryiza kandi n'amasezerano nayo ni meza itegeko ni ryiza ariko amasezerano cyane niyo meza je nibutse ko uzanaga juni yayo wambwiye uti niwagira urubanza uzaruyicisha kandi ntabwo narucishije imanza sinayisasa ibigori ariko nayicishije urubanza nkuru nguru yarakoze kabisa kandi ni imwe ubona ukuvuga ngo hasigaye imwe rero ikindi cya kabiri 8 wawe ntabwo ari mukeya ariko aho biga ntabwo dukunda gukosha ibihaga gukosha ubu ni ukuvuga ngo nimba ukwaye nk'icumi nimba ushyiraho izindi 2 ariko nk'icumi n'imwe usibye ko imwe n'ubundi twarangije kuyikorera umwana wacu kuko wabitubwiye ibyo urabimenya kandi ubitubwiye nta kibazo hari ikibazo ubwo kandi ndabizi kuva kera na kare n'usanzwe wangabiraga utagendeye ku 8 w'inka nyinshi mba nagukwereye uru rugo ruvutse mu inshuro nyinshi n'ibiherwe usinugira se ibiherwe burya ni bibi ubutatu butagatifu ibitabo 5 bya Mose aho 7 umuzuro w'Imana 9 imbuto z'umwuka ibyo bintu byose ni ibiherwe kandi ni mu mwuka inka numva ahubwo zino nka ziri kugenda mu biherwe bijyanye n'umwuka ndabyumva ibyo ndabyumva ariko nturasubiza ikibazo cyanjye nagira ngo utomore umbwire nimba ngendera ku 10 cyangwa ukwereye nka 11 none se urahinduye hari urubanza se kandi nta n'ikibazo kiri kubera ko iziriya 2 nanazanye narazigushikirije nize ndazigushikirije ni izawe yego kandi rumva ukuzitegeka reka mbe bakuru banje numve nawe sindimo kuzumva neza nicyo uzazikoresha rwose ukizi ndumva uhigana rugoro ryo baganira bazashaka gushyira mu mashyengo abantu bagaseka kurababwira ngo banezeze abantu bataramira abantu baseke bishimye aho munka kuko bavuze
unabisobanuye neza werekana ubutatu butagatifu, werekana icyenda ry'umwuka, umwuzuzo w'Imana wa karindwi. Ndumva ibyo bintu nta handi twonyura ngo tubikontorone kwa, ariko navugaga ngo ntabwo uko ushinga 11 n'umunani mwiza uhagije wa Rugorora azazanira buri musozi. Murakoze wafurawe. Barakoze cyane abasaza baradukemuriye ibyo kibazo turacumvise. Umunani wawe turawemeye kandi turawakiriye. Murakoze cyane. Kandi nk'uko wabivuze ntabwo tuzagendera ku munani ahubwo tugendera ku rukundo. Yego. Rero umunani wawe turawemeye, ndetse niyo wazana munsi y'uwo twari kuwemera, ariko singubwiye ngo ugabanye kuri uwo wazanye, ariko niyo uzana munsi ya kuri uwo twari kuwemera. Murakoze. Gusa twakomeje tuganira kugira ngo tubashe kwihuta. Twakomeje tuganira twambwiye umuhungu wawe Tresor urimo gushakira umugeni. Hari igihe ushobora kuba wagendanye nawe. Turi kumwe rwose. Niba muri kumwe nagira ngo wamubwira akaza tukamuramutsa, abasaza n'ababyeyi bakamuramutsa, tukanamureba tukanamushima rwose. Kandi niba icyo kiroroshe. Tresor n'abaguherekeje daye utambuka uriya musaza abasuhuze. Reka twakire rero abatambyi ba neza nanone tusabye amashyi menshi ko yumvikana, akagaragara intambwe nanone z'abasore beza bavuka mu muryango wa Rugorora bateye intambwe bifuza kuvuka mu muryango wa Buhiga. Kwa Buhiga rwose amatsiko tuyasubike twumvikanisha amashyi menshi. Reka dutangire hano, mukomeze hano, tangire hano muramutse abasaza babasangiza umugisha w'uyu munsi babaha ifuhe rya kibyeyi. Iyo nanga nizamuke rwose igaragara intambwe maze amashyi n'impundu byumvikane kwa Buhiga. Ataheza rero nahavutse umwiza usa n'umusore utungutse ku muryango mugari. Ukomereze hano muze. Arakoze cyane uri ku nanga. Ubundi inanga y'ibirori n'idote nukuza ari ngufi tubikunze, twari kumurika garuka. Ndababona abasore beza bakuze batitinya, intore zivutse mu muryango wa Rugorora. Kwa Rugorora sinzi niba impundu n'amashyi byabashiranye, ariko niba rwose muzirikana umunsi kandi mukazirikana n'ubasangije ibirori, mwumvikanisha amashyi, mwumvikanisha impundu, ibitwenge bisekeje ibirori bikomoka iwanyu, maze abari aho bose bizihirwe ku bw'intero nziza. Murakoze cyane. Kwa Buhiga rero tugire umugisha wo kuvukisha umusore mwiza usa na Tresor, ugaragaye na benshi beza, barumuna be ndetse urungano rwe n'ababyara be. Urabona ko Tresor aberewe hamwe n'umuryango, nubwo tutarashira amatsiko ngo tumubone, ariko twumvikanisha amashyi yumve ko yateye intambwe asanga igicumbi cy'abeza bamwishimiye. Amashyi n'impundu byumvikane. Tubwira ko hari umumararungu ukeneye kuvuka iwacu. Abatoye n'abakuru bose barakurikiye bifuza kubona Tresor bagira amatsiko. Uyu munsi rero agaragaye n'umuryango mugari atungutse ku marembo ataramarembera. Impundu zavuze, ingoma zavuze mwazumvise, ariko mushiki wacu arambwira ati rero mu ngendo ya benshi ndumvamo intambwe za Tresor, mu mpumeko yabo kumvamo impumeko ya Tresor. Ati nibamara kugera mu byicaro kubatura uturirimbo tushimisha kandi tukanyura umutima, maze najya aho ndi ndaba nitegura kugira ngo nze nkomeze muganiriza namba musanze. Abaherekeje Tresor bemerewe kuza bari kumwe na Tresor bakaberwa intambwe ya Tresor. Tubahe ikaze, amashyi menshi rwose kuko intege nabo bifuza kuzamuka muri uyu muryango. Minsi mikeya nimugire uwo mubenguka tuzamuka, nkaguha n'ikaze mbere yawe.
urabona habanje hakurikije ngewe kugira ngo ngukore mu biganza maze nkwereke umuryango nongere nguhobere ngubwire ngo ikaze mu muryango mugari wa Buhiga uvutsemo uri umusore mwiza twishimiye. Reka tubanze tubwire Rugorora Trezor yahageze muze ko tutiza ayo mashini muri uyu muryango maze bikazabasangiza ibyiza bisa n'ibi mu bihe bitandukanye. Tutuze nitwumve umuhumeko dusinzire mukomeze mwiyumvira ko kayaga maze musangire igitaramo na benshi. Reka bahe ikaze mwicare usaba kwa Buhiga ko mwumvikanisha amashyi rwose amashyi yaca kumvikana. Murakoze cyane. Izo nanga mwumva Trezor hamwe n'umutoza w'umuco nizibakira mu kirambi nizibasusurutsa bari beza kandi kigoreka ko twamushimye. Reka nsabe bene Buhiga bose tumuhe amashyi ababyeyi bamuvugiriza imbumbe. Murakoze cyane kuba mushimye umukwe. Ndagira ngo nanjye sabe uko yari abivuze MC yavuze ati mararungu ni ngombwa. Ngo sabe nimba uwase yaze nanjye musuhuze ndasange mugenzi we hariya mu Marirungu. Ntabwo tugutindira umusaza we arimo kuzumva namubwira aze gusuraze umusuhuze kandi namwe murebe muramushima. Nibyo rwose. Bigira hino mukomeze mugaragire umwiza uvutse mu muryango mugari. Ndabizi ko murangwa n'ituze ariko kandi ibirori birangwa n'amashyi bikarangwa n'impundu bikarangwa n'ibitwenge. Muriyo twihuse reka nkomeze niganirire n'abakwe uraza gusubira inyuma wangabiwe wiswe umugabo. Iyo ntambwe rero irashimishije kwa Rugorora bakagombye rwose kwitura amashyi bakagushimira icyiciro uganamo. Iyo bakubwiraga ngo ngako bavugaga ati n'akana kavuye iwabo. Trezor n'umutaramyi arimo mubera amashyi rwose iwabo agasa n'iwabo ari intore yahisemo mu benshi. Ndagira ngo mutere intambwe namwe mwigire hino hamwe na musaza we mubwire Trezor izi ntambwe uteye n'icyiciro ikuvukanisha n'imiryango kakubwira umugore mu rugo uhagarara aho mugeze. Amashyi menshi rwose dushimire abemeye kuvukana abasangiye byinshi. Ati reka twiganirire niwumva rwose umushize amakenga. Ndabibona byaciyemo buriya narigiye kumubwira atata gusubisha icyangombwa cy'akazi kandi kontara wenda ziraye ziri burangire amuhungu imerere rwose ndabona yamaze kumuha. Reka tumufate mukuru uzamukane umugezaho uwase amutegereza agatsiko. Amashyi menshi rwose byanze kuzimira yatoye iyayo. Ndabibona ati karabo keza kana ka mama reka nkwihera akakarabo gahumura umubavu. Akarabo keza kabereye umunsi wasezeranyije byinshi unyemerera ijambo rivuga ko tuzabana ubuziraherezo mu gitaramo cya benshi nkaguhitamo. Maze uyu munsi rero inkuru ikaba ibaye impamo. Reka banza afata ururabo rwe marene babura umureke.
gasa n'uyu munsi ni igikingi cy'ifatare mu kitagira aho gihera naho gihekera maze wasanyemerera guhe ukuboko kw'ibumoso zamura uko kuboko kugaragare asireka nguratira intoki zisa n'imitozo zisumba izindi maze uhitemo urusumba izindi nk'uko wasumbije imiryango myinshi amashyi menshi yumvikane ndagira gufata icyo kiganza rwose ucyerekane ereka kwa rugorora wereke no kwa buhiga nakoze cyane ufite rero nanone impano ya Trésor ashimira uwase natera intambwe dusange Trésor ati impano nanone reka ikugeze mu biganza n'ishimwe ry'ijambo ryiza wambwiye urabona ko mu bihe bitandukanye twaganiriye kenshi bigera naho mu nzandiko nandikaga mpindura indimi njya mu Giswahili ndavuga ngo inge kwa heri tubonane maco kwa maco maze urampumure ati mugabo mwiza musore nabonye mu benshi maze ukanyemerera kuzambera umutware reka manze mufate iyo mpano neza uyifate neza uwase rero reka nkwibwirire mu bitaramo tugirana nawe nzi ko susuruka ukishima ugashimisha n'abandi nimubona ko ikizuba kirenze password y'uyu mucamo no kumwenyura nimutamwenyura amafoto agashya kuwa gatandatu tuzataha ubundi tukabasabe rwose twigirire abanyamakuru nabo batwemerere murakoze cyane ndagira ngo rero ufate mu kuboko nanone Trésor muhururabo rwiwe rwose arutambagirane nakubwiye ko nta nzovu yananiwe umutonzi wayo reka dutambagire tujyaje twakirire Trésor mu muryango ndagira ngo umwereke umuryango nanone ukore mu biganza mwereke basogokuru ba data wacu bamarumese inshuti nziza z'umuryango komeza imbere wase nakomeza kugendera imbere akwereka umuryango murakoze cyane abo dutaramanye amashyi kudushirana twumvikanisha amashyi rwose dusangize abana bacu igitaramo cyiza kirangwa n'akanyamuneza ndabumva yegera ukore kuri ngofero password turayisaba wase na Trésor abanyamakuru mujye mutubwira atereka uyigeze ku mutwe maze batubwire kuberewe hindukira rwose umuryango ubibone kuberewe mubyeyi murakoze cyane ati nanone reka tukwihera inkoni y'ikimenyetso cy'uko wari usanzwe uri umuyobozi w'umuryango maze natwe tugeze mu gitabo cy'abato tuzakubera abatoni dukomeze tugusangiza ibirori mubyeyi icyo tukwifuriza nuko abadukomoka bazakubera urungano maze mu bihe nk'ibi bakazajya gusangiza ibirori cyagiseke rero cyishimwe ati mubyeyi wibarutse ukarera ugatoza umuco ndagira mukore kuri iyo mpano nanone mukomeze imurekera iyo mpano ndagira ngo muze mama naze hano imbere iruhande rw'uwase muze mwembi mama na muze nabasange Trésor mususuruke rwose Trésor n'uwase mugaragaze mu mwenyure password rwose tuyikoreshe amashusho agaragare kwa buhiga profile muzihindure rwose murabona ko zibereye murakoze cyane ababyeyi reka basubire mu cyicaro dukomerezeho Trésor na uwase mugakora mu biganza by'abana bakarambura ibiganza bakora mu biganza byanyu mukabaha umugisha wa gitore n'uwa kibyeyi mukabafurira ifu murakoze cyane reka twigire hino Trésor hamwe na mugenzi wawe dusabe papa na mama impano rero nawe natwegere ingofero muyigeze mu biganza bya Trésor na Irmene naseruke nawe muri aya mashusho abanyamakuru bamugenewe nibo tugenderaho murakoze bigeze ku mutwe amashyi menshi rwose amashyi menshi yumvikane ya nkoni nanone ya gitore twongere twigeze mu biganza by'umusaza ati turabizi ko usanzwe uyoboye umuryango mubyeyi
natwe nutugeza mu gitabo cy'abato tuzakubera abatoni aho utabasha kugera tuzakugerera. Nakoze cyane, nagira ngo ufite igiseke n'abatwegere mufatikanye kukigeza mu biganza by'umubyeyi. Ati mama, rambura ibiganza utwakirira iki giseke n'impano y'umugisha twakugiriyeho, wibaruka umwiza usa na Trezor. Iyo mpano nimuyifateho. Uyu ni umunsi w'ibirori, si umunsi w'isiganwa. Mutuze rwose musangire ibirori n'ababyeyi, amashusho agaragare. Murakoze cyane. Mama niye, ndagira ngo mama ahindukire urebe umukazana. Ubwo wava utamubonye ngo no maso. Fata icyo giseke kimureke. Yego. Muganire, inama y'umuryango itangire. Ntaribi. Murakoze cyane. Reka tukiraha rero tuzane twese. Reka abo dutaramanya amashyacu niyumvikane dushimire umuryango rwose usangiye umuco. Ndagira ngo iyo mpano yihe mama, nyina mama wa Trezor. Murakoze cyane. Munamukerera aya mashusho. Murakoze cyane. Ababyeyi bose nibasigare hagati, uwasasigare hino, Trezor aturuke hirya hari. Trezor tambuka boya. Yariya mama winana. Komeza aho ngaho. Murakoze cyane. Ndagira ngo ababyeyi basubire mu byicaro dukomezanye hamwe. Uwasana kwibuka abagabo ngo baganiriye ari babiri. Umwe abwira mugenzi we urugenzi yagize rwo kuva Imoba agiye Bujima muri Kongo. Bateguye aho zigarukira, murabidushimira. Mutambuke muze dutange impano. Tambuke mwigire hino. Wagarara umugeze nta niyumvikane. Murakoze cyane. Nyirakuru yaba hari adahari nano n'umuhagarariye natene intambwe akurikirane n'umuryango tubera urungano gaca bugufuka tuganiriza kora kuri iyo mpano mama. Iyi mpano rero ni impano yo kugushimira no kugira ngo umugisha badusabiye. Ubwo waduhorahozaga turi abana waratubwiraga ati nzabahisha ababanga mbere kabakunda uyu munsi. Murakoze cyane. Ati impano niyishimwe igaragaye ari ntwari mu biganza ariko iziritse ku ndiba mitima niyo ngari. Inama mwatugiriye, umuco mwadutoje, tuzakomeza tubabera abana namwe mutubera abana. Mushimire kuko akenshi waciye bugufi mbere urungano, ungira inama, unyigisha kuvuka mu miryango, ndetse uyu munsi ukaba uhibereye, birashimishije. Benshi reka bakwegere, badusangije na benshi ntitwacuramwe, twajyanye na benshi ntitwasiganye, twagiye inama Imana iradusanga kora kuri iyo mpano nawe uje kuyigabana. Murakoze cyane. Dukomerezeho. Atishimwe n'ibyari ndi mubyeyi, mwatubereye ababyeyi beza, mukomeza kudutoza umuco. Uyu munsi rero duteye intambwe zivuka mu yindi miryango, twabibashimira. Reka nsabe nanone umuryango wa umuryango wa Adrien Gifota. Sabe marene akomeze yegere Uwase amuganirize ijambo ryiza, umuganirize umwongorere ko nawe wanyu wari umukobwa riraza kumufasha. Murakoze cyane. Aha nagira uko nivuga, reka nibageze mu biganza ari ntoya ariko iziritse ku ndiba mutima niyo ngari. Muzakomeze mutubera ababyeyi tubabera abana, mu byishimo nk'ibi tuzasa. Mubyeyi wadusangije na benshi ntitwacuramwe, twajyanye na benshi ntitwasiganye, tugiye inama muri ibi birori Imana yaradusanze. Uyu munsi sinareka kugushimira mu ruhame kuko umuco wantoje uzambera umugisha iteka. Nanone niyo kugushimira nkubwira ko wanyemereye uca bugufi mu rungano, turaganira ngeza kuri byinshi ntabashaga kumenya. Amashyi menshi rwose niyumvikane kuba maze gutanga amashimwe mu bashimire bose. Hano shanga nikomeje kugushimira nanone kuko wagarutse kenshi mu bitaramo ungira inama zubaka, unyereka kugera intambwe muzanyu nkavuka mu miryango. Ati uyu munsi rero ngiye kureba amaso ariko ndi hafi y'umutima, uzakomeza umbere umutoza kandi nanjye nkubera umwana. Murakoze cyane. Dukomereze ku muryango nanone wa famiye
Rurengera Benjamin. Tukomeze utera intambwe dusanga mubyeyi maze gushimira kuko wabereye urungano ukambera umugisha ukambera umujyanama zisari ngari. Ngiye kure y'amaso ariko ndi hafi y'umutima nzakomeza mbasure basusurutse namwe ni mwampugura muzasure hungu nako bazankomokaho kagira umuhagararira Imana tukayigendera twageze intambwe muzanyu bituma uno munsi twubakanye n'umuryango wa Rugorora Fabien nanone Dr. Byamungu kurikirana iyo mpano nitugereho. Rero Dr. ndagushimira hamwe n'umuryango wawe ku nama nziza watugendeye z'ubuzima ndetse no gusigasira umuco w'umuryango watubaye hafi usa naho tubereye urungano kandi utubyaye. Uyu munsi dusanga ibirori tuzaka kugushimira ayo mashi rwose niba tukiyazigamiye ibirori nidushimire abamaze ibiri. Murabizi ko twagiye inama Imana ikadusanga muri ibi birori. Nahindukire rwose oya nimukomeze iyo mpano. Murakoze cyane bakomeje kumbera umugisha mu nama twagiye muri ibi birori. Imana yaradusanze uyu munsi nishimanye kubisangira na benshi turi kumwe namwe. Akurikirane n'umuryango wa Mwungura. Ateye impano niyo kubashimira kuko mu bihe bitandukanye mwakomeje kutuba hafi. Uyu munsi bagaragare Munyamahoro ari we nyirarume niyigire hafi impano mujyane. Kubera umugisha kandi tugushimira kuko dusanga ibirori mu mateka twaganiriye byinshi twifuriza byinshi udusabira byinshi tubigezeho. Rero turi kumwe nawe ntitwareka mwigire hino. Muturanye mwiza warenze kuba umuturanyi akaba umubyeyi maze uyu munsi tukaba twishimiye kuko dusangiye ibirori ndetse kundi bamutima niyo ngari muco mwadutoje buryo mwadusangije n'abakomokaho ntabwo tuzabyibagirwa. Hari inzu usanga ibirori na sogokuru naseka rwose nasiba kugaragara ariko ngereka abantu ko nishimye. Murayibona. Murakoze cyane. Ni mu mugwe mu nda rwose mu mukande rwose ahagararira hageze ategereza abakomokaho ngo nako bazabera urungano. Nanone nyirakuru yego ibanga ni rya rindi nyogokuru atuhagarare wemye rwose tegereza abakomoka bazakubera urungano. Dore ko uyu munsi ugiriye umugisha gusangira ibirori n'abana. Hano hariho Shanga mwagiriye inama kenshi munganiriza nanone nkongera nkaba umwana mukambera abaranga. Ngeze rero mu gitaramo cya benshi kwa Buhiga mpita mwiza mubabwiye mumushimira cyane. Ukomeze impano ni zibiri uzitwakirire zombi. Shanga Ngerina niyegere nawe afata iyo mpano yiwe igeze mu biganza mama usubira inyuma. Komeza nawe umuherekeze yaguherekeje. Ubwo ni umutabye mu nama koko. Yego dukurikizeho Shanga ya Rukundo. Kuramukanya rwose mushatse mubireke tuzabaha rugari igihe cyose muzakenera muzabasura. Iyo mpano yibagezeho mama wisubirira inyuma. Shanga rero impano nanone nawe igaragaye ari ntoya nishimwe ariko turakuzirikana uzakomeza tubera umubyeyi dutoza umuco gucunda no gutereka no kwakira benshi mu muryango. Ndabizi ko no gutsinda kujemo ari wo uzambera umujyanama. Ari mwemye mugaragaze amashusho meza. Ndumva amashyi yadushiranye by'impano rwose niba ari urakoze cyane. Iyo mpano rero iyo kubashimira igaragaye ari ntoya ariko kundi bamutima haziritse ari ngari. Tuzabakumbura tubasure uzatubera ababyeyi mutubera abajanama maze Imana idusange muri byose. Dukomereje ku muryango wa Nyirabisabo. Munamuke murakoze cyane no kubashimira ko dusanga ibirori kandi mutubera abajyanama natwe tubabera abana.
dukomereze ku muryango wa Murekezi. Iyi mpano rero niyo kugushimira umuryango mwiza tubereye umujyanama, zakomeza tubere umubyeyi natwe tukubera abana. Murakoze cyane, murakoze. Reka bagejeje kuri buri wese kandi batekereje bakazigena. Sinzi niba hari impano isigaye. Nta murakoze cyane. Trezor ayo ni amazimano Uwase yakugeneye, ati mu gihe tuzatumaze gutambagira ibikingi tugize inyota tunyotewe tuze gusangirira kuri ibi byasi, maze usige imihogo ibitaramo bize gukurikiraho n'indirimbo nawe uririmbe mu bandi. Reka duhurize hamwe duhana ubuzima bwiza. Murakoze cyane uko mwabiteguye, mwongere mutere intama rwose, mutere intama mucogoza inyota. Murakoze cyane, nimutwakire mutwakire. Reka rero dutambagire nanone tugana mu cyicaro, mukicara abami aho tuza gusangirira n'abatoza b'umuco pare na mare. iyo mu mutima wanjye protokoli ikomeze twakirire pare na marene basangire n'abana baho bagihagaze. Bateguye kutwakirira, ndagira ngo dufate ibyo byansi, ururabo rufashe hagati y'abageni, dutinde kuri ako kantu tumanure hasi. Tunamuke rero password tuyigaragaze rwose, tumwenyure dusangire igitaramo n'abana. Murakoze cyane. Buri wese ni yisangize, utera intama mucogoza ibyansi, iwacu amatavunaga imito. Oh na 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 na. Oh, I love you, baby. Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yani punguzi ya hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie.
Bwana asifiwe. Ko ndareba nkabona muranezerewe. Nubwo mwicaye ariko muranezerewe kabisa. Imana niyizigirira neza abavyeyi, abana babo bakabubahira. Bwana asifiwe. Niyo mpamvu mwaje mukicara mukaba muguwe neza. None ntabwo twubahutse, turabubaha, turabakunda muri abavyeyi, ariko niba byoshoboka muhaguruka buke mucubahira Imana yabahaye, mubahiga, muhagorora, muhaguruka buke tukavuga ngo Imana yarakoze. Turabibasabye, tunezererwe Imana. Turanga tuganire tunyuzamo tubyinire tukuririmbire ariko twereke ko tukwishimiye ariko nanone turebe ku masaha. Yagira ngo twihuse ngubwire kuko waje gusaba umugeni hashize igihe twagiye tuganira intambwe zose zisaba umugeni ngira ngo warazirangije. Iyi ngiyi wenda ningikurikira ya nyuma cyangwa se ni ya nyuma. Ahasigaye rero waje uyu munsi wazanye umuryango wose, twakubonye wasetse kandi watweretse ukuri wese, bivuga ko wadukwereye, wadusabye umugeni turamukwemerera, uradukwera, indwara turazishima. Umunani wawe wadukwereye w'ingi 11 twawushimye. Igisigaye ngira ngo tukubwire kuko tutawikubira twenyine kuko washatse kubivuga, uvuga ko ukeneye umugeni cyane ngo ariko nubwo twazigumana zose ariko nyine tukubwire ko twebwe tutabikora, kandi turabizi ko nawe ibyo wavuga tutabikora. Dukunda inka cyane, abahiga urabizi, ariko ntabwo twakubwira ngo dukunda inka kuruta abakwe. Ibyo zundi bibaho. Uzabibwire n'abandi ko dukunda inka cyane ariko abakwe bakarushiriza. Rero inka batukwereye 11 bagira ngo tukubwire ko bafashe twegetse inka 7 z'igitwe umukobwa wacu, hanyuma twakugene indongoranyo 4 kuko uracyari mutoya, turagenda tuvamo wowe uzazihingiraho ukomerezeho, kandi n'ibindi byose tukubwire kuko tuzagenda tubisangira. Ntabwo tuzagira ngo tukwime, kandi nawe mu masaziro yacu ntabwo uzagira gukwima. Rero indongoranyo zidushimire kandi utambire udutsekere kuko twatangizanyije. Ahasigaye usabwe kandi ubyare. Urakabyare. Ushimire kuko ibyo nkoreye uyu munsi nasanze umutima wa kibyeyi, impuhwe, urukundo n'ubuntu ari byo bikuranga. Ndagushimira wamfura we, natangiye mvuga ko nshimye, n'ubu ndagushimiye. Ngira ngo rero mvuga ibintu nka 2 cyangwa 3 maze wa mugani umuciye kibu haze gukurikirana ibindi. Cyambere no gushima. Urakoze. Ngira ngo mbere ko ngira icyo mvuga sabe umuryango wawe gukumbera amashyi.
amashina yo kugushimira ku magambo uvuze meza kuko wavutse mu rugo ukabwiye kurukuriramo ukazabisaziramo ni ijambo riremereye abantu barisesenguye kandi ni ijambo ryiza icyo amagambo warusabye ni meza ariko nagira ngo ubwire ko ntayagusubiza nonaha gusa nyine ikintu cyambabaje nuko turimo kugana ku musozo ukumva maze kugabana nyine ushaka kwigendera kandi nari nguteze byinshi cyane by'indirimbo wabibona nawe twarazwiye gutangira kubyina gutarama ukazageza ejo ariko ntacyo n'ubundi ndibwira ko uri bikosore tukabikora haracyari ibintu byinshi two kukuzimanira ndagira ngo usabe abantu babishinzwe babanze babitugezeho naho naza kugusubiza nyuma wihangane wihangane gasabe umuhungu waje atuyobore muri icyo kiganiro muri icyo gikorwa gikurikiye ubundi ibindi naza kubikubwira murakoze n'abarumuna bacu duhaguruke tubanzirize aho mutabagira ibikingi mwaza gusanga mu rubuto rweze mbere y'urundi mukaza kurusoroma. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful. Uyu munsi mwakire rwose komerezeho rwose ukomeze umuganirize umwakire ntibwirire ko umugabo uhaza ari uhaha ubutaha nagira haje rwose uzagira icyo acyura meze umutwakirire. Murakoze cyane Trezor niyi turiyo mpano ndabibona ari byiza. Trezor komeza twakirire rwose Uwase muhitiremo akeza gasano uyu munsi umubwira ijambo ryiza. Murakoze cyane reka dusangire rero n'abatoza bacu buri wese yiteho ku ngoko wese nakomeze yego. People that want my relief,
amashyi menshi rwose abo dutarabanye bishimane n'abana. Rero baradukwereye inkwano zawe turazishima umunani w'icumi n'imwe turakurongoranya dukuraho izigitwe z'umukobwa wacu 7 kurongoranya inka 4 nazo urazishima ariko uja kongeraho irindi jambo bavuga uti nanone uje guheka ntumwishurume wagira ngo muzaduhekere muri make waje gusaba isezerano ndetse uzana n'inzoga yo gusaba isezerano ntabwo twaguha umugeni ngo twime isezerano ryo kuguhekera umuryango rero wabyizeho uravuga uti ntabwo twahekera umuntu tutazi umunsi azaba yiteguye none umuryango wantumye ngo nkubaze wese uzaba witeguye ryari uzaba niteguye itariki 13 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka rero umuryango wantumye ngo itariki utwemerezaho uzaba witeguye ariyo natwe twemerera ko tuzaguhekeraho. Murakoze cyane, murakoze. Ndumva amashyi atangiye kuba make kubera cya gikorwa kindi turimo, ariko turabizi ko muze kuyakoma amashyi kandi muze no kuvuza impundu karugorora. Turashimye kuko mwemeye iyo tariki. Icyakora umuryango wambwiye ngo ukumutubona turi bake, tuzaza twese n'abasigaye mu rugo, rero muzatwitegura kandi murabizi ko tuba turi benshi cyane. Kaze rwose muzatwitegure, ibyo muzaduhishira byose mbibabwira namwe murabizi, ariko muzukuri tuzabahekera kandi muzatwegure mu masaha ya kumanywa, mu masaha sawa tuzaba dusesekaye iwanyu. Ayo masaha rwose tuzaba turi tayari. Ikindi rero tunakubwiye tutishimiye nuko uvuze uti ndashaka gutaha,
kandi iteka birumvikana iyo umuntu yagabiwe azagira amatsiko yo kuja kuvuga amakuru, ariko wirengagiza ko hariho ibintu by'itumanaho dushobora gutelefona rwarura mukuru tukamubwira amakuru, ariko tugakomeza kubyina ziriya ndirimbo na kiriya gisirimbo wabonye. Ariko hamwe n'ibyo ntacyo twakwima dusabye, kuko n'ibindi twaguhaye sibyo bito kuruta icyo usabye. Agira rero ngo tukubwire ngo tugusezereye, twunze mu byo wavuze, niwe wasezeye ntabwo twe tugusezereye, ariko agira ngo tukubwire ngo nimba ugiye kugenda ureke abantu bato rero bagenda, basaza bakuru basigare, abakecuru nabo basigare, hanyuma dusigare tuganira. Dore ko badusanze mu biganiro, dukomeze tuganire kandi dusabane. Ariko hamwe n'ibyo nagira musabe umwana wo Kabuhiga atuzanira impamba tugupfunyikire, ejo n'ejo bundi ahuze urugendo rwanyu kurureshya, aho mugera mukumva inyota, kuko hazaba hagiye abantu b'inkwakuzi bica akanyota, bicare hasi bafungura. Umwana wo Kabuhiga rero ufite iyo mpamba yatuzanire hano, ngira ngo yari kirikura hari yaje. Rero iyi mbindi yaremereye, ariko kubera ko hagenda abantu bakiri batoya, bagira ngo ahantu bagera mu nzira bakananirwa, ini yanjye abandi barirwariza. Ngira ngo wowe urasigara mu basaza, basigara mu basigara ntibasigaramo. Nijyanye amakuru meza, ujyanye amakuru ntacyo, amakare basigare turasigara tuganira nabyumvise abasaza, naho utaha bwira urugendo rwiza tuzuhurize ora musaza, kandi uzamubwire ngo wigane wa wundi wa kera, niyo rero ubu niko ari, n'ejo niko azahora. Ntabwo ari Imana, ariko nuko ntazahinduka. n'umwana w'Imana muzagaruke, kugira ngo mwarebye mwabonye dufite abandi bashya, tuzagaruka ntidusezeye, kandi natwe tuzaza iwanyu. babonye abandi bageni, natwe dufite abandi basore. Yego cyane, turabashimiye cyane, mwakoze cyane, murakoze cyane, mwakoze mu urugendo rwiza. barakoze abatambyi ba neza. Dushimiye neza yawe n'urukundo rwawe, dushimiye umwanya wose twamaze aha twebwe twese, tugushimiye ibirori byiza twabayemo, tugushimiye ko umukwe n'umugeni ukomeje kubana nabo, kandi tukomeza kubakoragiza muri uyu mwanya wose bakimo bitegura kugeza ku munsi w'ejo. Komeza ubane natwe muri ibi birori, kandi ukomeza ubane nabo twese, abagiye kuva aha ngaha twese ubane natwe, abagenda mu byuma ndetse n'abasigara aha bose usigarane nabo. Ndagushimiye ko uzakomeza kudufasha no kutubwira neza kugeza ibirori byacu birangiye, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Kubona tweretse ibirori byiza imbere y'imbaga y'abantu ngana cyane, imbere y'ababyeyi, Imana ishimwe. Hari impano rero twateguriye mukuru wacu, yareze neza akaba ageze kuri uyu munsi mwiza. Reka bakuru bacu na bamasenge baze tuyimuhe, Imana ibahe umugisha. Murakoze.